Mbese ibiciro by'ibintu byinshi byarazamutse mu by'ukuri n'ibizamuka kurushaho ngaho ntabwo bizaba byoroshye cyane. Kandi ikibazo kirimo by'umwihariko ni uko ibiciro bitumbagira bigenda byiyongera. Abafite akazi, abakoresha babo nuko batabongera n'umushahara. Umukuru wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa mu gusobanura impamvu y'izamuka ry'ibiciro ku masoko mu Rwanda abanza kwerekana ko iri zamuka ari ikibazo ku rwego rw'isi. Nkuko byatangajwe n'ikigega mpuzamahanga cy'imari IMF, ubukungu bw'isi uyu mwaka ntabwo buzagenda neza nk'uko byagenze umwaka ushize kubera ibibazo cyane cyane bigendanye n'intambara yo muri Ukraine, aho ubukungu teganya kuzamuka gatatu ibice bitandatu ku ijana uyu mwaka ugereranyije n'ubukungu bwari bwazamutse gatandatu igice kimwe ku ijana. Iki nanone gitera ibibazo muri China aracyariyo Covid, baracyafite ingamba zikaze zo kurwana Covid. Ibyo bituma imijyi minini yaho ihangana n'isi yose barayifunze bashyize muri guma mu rugo, ibyo rero bitera ingaruka ku bukungu bw'isi muri rusange. Ku mwihariko w'u Rwanda, John Rwangombwa avuga ko ibiciro ku masoko bigenda bizamuka, aho mu gihembwe cya mbere byazamutse kuri 5.9%, umwaka ukazarangira bimaze kuzamukaho 9.2%. Ibiciro ku masoko bishobora kuziyongera hafi 9.2%. Igihembwe cya mbere byari 5.9%. Muri iki gihembwe cya kabiri nyabwo 8.5%, on average, bifasha ku muzanego. So, urumva mu gihembwe cya gatatu bizazamukaho, naho umwaka wose hafi bizaba biri ku 9.2%. Ku baturage baganiriye na Radiyo Ijwi ry'Amerika basanga kuba ibiciro bigiye gukomeza kuzamuka ku isoko ari ikibazo gikomeye. Nk'ubu twe tumaze iminsi n'isukari ikiro tukigura 2, ubwo se wenda kizamutse kikarenga nk'aho ngaho ibirayi ikiro twe tumaze iminsi tukigura 400. Nyine urumva mbese ibiciro by'ibintu byinshi byarazamutse mu by'ukuri n'ibizamuka kurushaho ngaho ntabwo bizaba byoroshye cyane. Kandi ikibazo kirimo by'umwihariko ni uko ibiciro bitumbagira bigenda byiyongera. Abafite akazi, abakoresha babo ni uko batabongera n'umushahara. Nyine abantu baravuga ko bigoye byanazamutse, ariko ubwo tuzajyana n'ibiriho nyine, abaryaga kabiri tuzeranja turye rimwe abadafite ubushobozi. Kuri izi mpungenge z'aba baturage, umukuru wa Banki Nkuru y'u Rwanda avuga ko hari ibyo leta irimo gukora mu rwego rwo kugabanya ubukana bw'iki kibazo, ku buryo umwaka utaha hari icyizere ko ibiciro ku masoko bizamanuka. Hari ibyo leta irimo yakoze kandi ikomeza kugerageza gufasha abaturage mu kongera nkunganire. Hari nkunganire mu bikomoka kuri peteroli, hari nkunganire mu nyongeramusaruro zituruka hanze ko zahenze cyane. Ibyo ni byo leta igerageza gukora kugabanya kuko ibintu bigenda bigira ingaruka ku baturage. Ariko mu by'ukuri ni leta ikikora, natwe ibyo dukora na central bank birunganira kugabanya ubwo bukana, ariko ntabwo bikuraho ubu, kuko ni ikibazo kiturenze giturutse hanze. Ni ukugabanya rero icyo kibazo, ariko ntabwo wagikuraho ubundi, ariko twizeye kuko nabivuze ko mu mwaka utaha ibiciro bizajya gusubira hasi. Nubwo ibiciro bikomeje kuzamuka ku isoko, Banki Nkuru y'Igihugu yo ivuga ko mu Rwanda ibipimo byerekana ko ubukungu bwakomeje kuzamuka, aho igipimo cyifashishwa mu gusuzuma icyerekezo cy'ubukungu mu gihe cya vuba cyerekana ko ubukungu bwazamutse 13.7% mu gihembwe cya mbere cy'umwaka wa 2022, ugereranije n'igihembwe cya mbere cya 2021 cyo cyari cyazamutseho 11.9%. Iri zamuka ry'ubukungu Banki Nkuru y'u Rwanda ivuga ko riva ku koroshya ingamba zo kurwanya COVID-19 zatumaga ibikorwa byongera ubukungu bigenda buhoro. Jean Baptiste Micomyiza, Ijwi ry'Amerika, i Kigali.